Haleluya, haleluya, Yesu Kristo nashimwe. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, abo tubana mu mwanya wa niba turi buri gitondo, aho muherereye hose, inshuti zanjye, bakristo b'itorero Elayono Mountain Church mu Rwanda, duhereje Imana icyubahiro, tuyishimiye ko izinze ijoro ikazingura amanywa, dushimiye intwari ku rugamba, dushimiye Imana ibyo yakoze mu minsi itambutse, ibyo imaze gukora muri uku kwezi kwa mbere, Imana ihabwa icyubahiro. Twarayibonye kandi dukomeje kuyibona, Imana ishimwe. Wowe tubana mu mwanya wa niba ture, hereza Imana icyubahiro, hereza Imana icyubahiro, aho ugiye kwerekeza hose habanza Imana, ibyo ugiyemo bibanzemo Imana, gahunda zawe zose zibanzemo Imana, ibyawe n'abawe babanzeho Imana, ndetse n'ababisha bawe itambuke ihagukandagirire habanza Imana, hanyuma Imana yubike imigambi y'incakura kandi yubikane uburakari bwayo, kugira ngo amaboko yabo adasohoza imigambi yabo, batagera ku byo bagambiriye. Imana ishimwe. Iki gitondo rero muri kumwe na Bishop Leonira, umushumba w'itorero Elayono Mountain Church mu Rwanda. Dukomeje kuba muri teme yacu igira ngo iti ukwiye gushima Imana. Biragukwiriye ko ushima Imana, birakwiriye ko ushima Imana, ni iby'igiciro rwose. Nyemerera rero twongere dusome ijambo ry'Imana. Nifuje ko twasoma ibyishimo bya Hana, ni Samweli wa mbere ibice 2, umurongo ni uwa 2, niho Hana inkuru ze murazizi, muramuzi. Hana igihe kirekire yamaze atabyara, Hana aba ku kigeragezo cy'urucunaguzo, ariko Hana yageze aho afata umwanzuro, aravuga ati ubu noneho ngeze i Shilo, ntabwo nongera kuhavira aho ngaho, simviramo aho. Aravuga ati ubu ngiye kwihererana n'Imana, nsenge bucece, kuko amagambo yari yarashize ivuga. Burya impamvu kivuga ni uko ikigeragezo kitaragucecekesha. Buriya wari uzi ko hari ikigeragezo kigukubita wageraho amagambo ukumva ntacyo wavuga, none se wahavuga gute? Nta nubwo wabasha kwisobanura. Ufite ikigeragezo nk'icya Hana wakisobanura gute? Wabwira abantu se ngo si njyewe? Wabwira abantu si iki? Ni ukuvuga ngo Hana yari yarumiwe nyine. Elukana yaramukundaga ariko ntabyare nyine. Hari ikigeragezo kikubushabusha, hari ikigeragezo mbese ubura icyo uvuga. Hana yageze aho ikigeragezo kiramurenga, agera aho noneho atakibasha kuvuga. Umubabaro we, umugabo we yamureba buri gihe akamubwira ngo ariko sinkurutira abahungu, ngo sinkurutira abana b'abahungu umubare runaka, ariko ntibibuze Hana kubabara kubera urucunaguzo rwa mukeba we Penina. Penina yaramucunaguzaga. Rero Penina hari igihe Penina aza mu isura y'ikigeragezo kindi, ugasanga inzara yakubereye Penina, ideni rikakubera Penina. Buri muntu wese agira Penina we, ariko Imana ishimwe, haleluya. Njya nezezwa n'Imana yuko Imana ibintu byose ibishyiraho iherezo, uko byagenda kose, uko ikigeragezo cyakivuga kose, uko cyaba giteye ubwoba kose, uko cyaba ari kinini kose, Imana igicecekesha kandi igashyiraho iherezo. Imana nishimwe. Hana rero abaho nyine bakajya bagishiro, urumva nk'umuntu utari ufite umwana niwe bahekeshaga, niwe bahekeshaga umwana. Iyo yageraga ahantu wenda akavuga ati reka duhagarare baze nsimbize umwana mpeke neza, Penina aramubwiraga ati se ubundi ibyo guheka urabizi, kandi deja niwe umuhetse. Rero umuntu nagucunaguza kubera yuko akurebera mu isura y'ikibazo, uzicecekere usenge, kuko Imana nikaruhura, iruhura imibabaro y'abantu. Imana ishimwe. Wowe uhimishe iminsi mibi gusenga, iminsi mibi uri gucamo uyihimishe gusenga tu, ukomeze usenge Imana izaguturikiriza igitangaza, nawe uzashima. Kandi uyu munsi aho duhagaze n'ibyo yakoze ukwiye gushima Imana, ukwiye gushima Imana kuko hari ibyo yagiye yica, hari ibyo yagiye ikamura imbaraga, ibikamura imbaraga ureba. Imana nishimwe cyane, Imana ihabwe icyubahiro. Reka twisomere ijambo ry'Imana. Turasoma ibice bibiri bya Samweli, umurongo ni uwa kabiri, ariko dushatse twahera kuri iyi titire, ibyishimo bya Hana. Maze Hana arasenga ati: umutima wanjye wishimire Uwiteka, Imana ishimwe, ihembe ryanjye rishyirwe hejuru n'Uwiteka, haleluya. Akanwa kanjye kagukiye ku banzi banjye, kuko nejejwe n'agakiza kawe, haleluya. Yesu nashimwe. Ntawera nk'Uwiteka, kuko nta yindi mana itari wowe, kandi nta gitare kimeze nk'Imana yacu. Imana ishimwe cyane. Hana byari bimurenze kuba nawe yarabyaye Samweli, byari bimurenze. Hana yararebaga akareba Samweli nawe akikiye bikamurenga, akamureba yonsa bikamurenga. Iwe Hana arabireba biramurenga, arangije abivuze neza ngo ntawera nk'Uwiteka, Imana ishimwe, ngo kuko nta yindi mana itari wowe, kandi nta gitare kimeze nk'Imana yacu. Imana ishimwe. Nta gitare kimeze nk'Imana yacu. Imana ishimwe. Hana yari yuzuye umunezero, arangije aravuga ati sinabyihererana, reka nshime Imana yanjye. Niyo mpamvu njya nkubwira ngo biragukwiriye ko ushima Imana. Hana ahangaha avuze Imana neza, aravuze ati nta gitare, nta gitare, nta gitare kimeze nk'Imana yacu, nta kindi gitare, nta gitare, nta gitare, nta gitare kimeze nk'Imana yacu. Ariko haleluya, Imana ishimwe. Njyewe ndi kubikurura, nkakurura umubabaro Hana yari amaze iminsi anyuramo, nkakurura imyaka yari amaze iminsi akura ucunaguzo, nkakurura ibitutsi yatutswe, nkakurura abamusekereye, nkabikurura inshuro yavuye Ishiro avuye gusenga, yagera mu rugo aho kugira ngo abe ari gusama hagasama Penina, bagasubira Ishiro bagiye gushima umwaka urangiye, akagenda ahekeye Penina. Ayiwe, ariko iminsi iba myinshi igahimwa n'umwe. Imana ishimwe. Habayeho umunsi noneho Hana yasubiye Ishiro ahetse Samweli we. Imana ishimwe. Asubira Ishiro ajyanye Samweli. Habayeho n'umunsi Penina asubira Ishiro atajyanye na Penina, Penina yijyanye wenyine. Habayeho uwo munsi, habaye umunsi Penina agenda wenyine, agenda n'abana be. Hana yisigariye mu rugo na Samweli, kuko yari yabisabye uruhushya umugabo we, aramubwira ati rwose ubu mundeke, ntabwo ngendana namwe, ntabwo njyana namwe, ntabwo ngishiro, undeke nzagishiro, njyanye umwana wanjye ngiye guhigurira Uwiteka umuhigo nahize, kuko nabwiye Uwiteka ko uyu mwana azaba mu nzu y'Uwiteka. Hana rose aracutsa Samweli aba umwana nyine wo kujyana mu nzu y'Uwiteka. Birashoboka ko yamujyanye afite imyaka 2 cyangwa 3, ariko habaye umunsi Penina atongera kumucunaguza. Habaye umunsi Penina agenda wenyine Ishiro. Habaho undi munsi Hana Gishiro ahetse Samweli we. Babyeyi, haleluya, hazabaho umunsi Imana icecekesha amagambo, hazabaho umunsi icyakumenyereye kigenda cyonyine, hazabaho umunsi utambuka wemye, haleluya, utambukana amashimwe yawe, haleluya. Biragukwiriye kushima Imana. Wowe ufite aho Imana igejeje, biragukwiriye kushima Imana. Wowe wabonye Imana, biragukwiriye gushima Imana. Ukwiriye gushima Imana. Imana ibaha umugisha. Shalom, shalom. Muhahe muronke, mugendane n'Imana. Wikende izababere nziza, ukuboko k'Uwiteka kuzabagote, umucyo w'Uwiteka azabamurikire, munezezwe n'Imana. Gahunda zose muziragize Imana. Shalom, shalom. Nawasaga.